Muraho neza, ndagushimira wowe wakoze subscribe, ukomeza kunkurikirana umunsi ku munsi, ndagushimira cyane. Uyu munsi tugiye kwiga uburyo wafata ifoto nk'iyi ngiyi. Ifoto nk'iyi ngiyi, urabona gutya iyi foto imeze, ukaba wayihindura ikaba nka gutya iyi foto ubona imeze gutya. Ubu iriya foto nari nkweretse bwa mbere niyo nahinduyemo iyi ngiyi. We kurikirana tugendane gake gake, ibintu byose ndakwereka uburyo bikorwa, kandi urarangiza kureba iyi videwo nawe wakora ifoto nk'iyi ngiyi, kandi mu buryo bworoshye, nta kintu bigusabye, ari uko gusa wowe ukora ibintu nkweretse gusa. Wowe wakoze subscribe, ndagushimira. Nawe utarakora subscribe, yikore kandi ukore na like, ndetse unakande no ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona izindi videwo nyinshi zikurikira. Mbo kandi ndetse unandike muri comment n'ikindi kintu wumva ushaka nakwigisha, byose ndabigufashamo mu minota mike cyane, byose nzajya mbikwereka byihuse. Reka rero twikomereze, tujye gushaka, tujye gukora ifoto nk'iyi ngiyi. Urabanza mbere na mbere, urabanza uze Play Store. Abantu bakoresha Android, urabanza uze kuri Play Store hano. Ngiyi Play Store, uyikandeho, uhita uza hano basearchingira, hano uza hano basearchingira, ubanze usearchinge, uhita uza hano hejuru usearchinge, wandikemo Gemini gutya, Gemini iyi ngiyi. Iyi ngiyi niyo uri bukandeho gutya, iyi niyo uri bukandeho uyinjiremo. Ubwo tuba tugiyemo, nawe uba ugiye kuyidownloadinga kugira ngo nawe ubashe kuyishyira muri telefone, kuko niyo ukoresha ukora iriya foto nk'iriya. Ngiyi Gemini, Google Gemini iyi ngiyi. Ngiye kubera ko ngewe nayinstalleyemo, bari kumbwira nkore open, ariko wowe mu gihe kuko ntiwigeze uyinstallamo, urahita ubona hano handitse open, urahasanga install, uyinstalingemo, nurangiza ujye wabona kuyopeninga. Hano rero ikintu uhita ukora, uhita ukanda open. Ubwo nimba utari wayinstalleyemo, urabanza uyinstalingemo kugira ngo ubashe kuyibona nyine, kugira ngo ujye unanayikoresha n'ikindi gihe, kugira ngo nawe ubashe gukora ifoto nk'iriya. Hano rero ikintu ukora mbere na mbere, urabanza uze hano ahangaha, hano kuri kano kantu aka ngaka, sinzi nimba uri kukareba, aka ni kuri bubanze, uhita uza ugakandeho gutya. Nurangiza uhita uza hano hari create image, hano aba ariho ukanda gutya, hahita hafunguka akantu. Sinzi nimba mubona aka kantu gahise kazaho kano. Aka kantu iyo kajeho nibwo biba bibaye. Nurangiza uhita uza hano kuri kano kantu ko guteranya, ako ngako uhita ugakandaho, uhita uza hano muri gallery, hano muri gallery uyikandeho, uhitemo ya foto yawe, uhitemo ifoto ushaka gukorera. Twebwe dushaka gukorera iyi ngiyi, iyi foto iyi ngiyi, iyi uhita uyikandaho, uhita ukora hano munsi add. Dore ngiyi ifoto yawe ukuntu ifunguka, ihita iza hano hejuru. Noneho rero hano handitse "describe your image", hano niho ukanda, naho nako hano niho wandika ya prompt yawe naguhaye. Urayibona munsi muri description, nayipininzemo, niho iri muri description. Urahita uyifata, uyikopiye, uyipastingemo hano. Hano niho hantu uyipastinga. Urahita tujya muri description, ukopiye iriya description nashyizemo hasi. Urayibona ahantu handitse "copy description", nako copy prompt, urayibona hasi muri description, niyo uri bupastingemo hano. Hano urahita uza ukanda, ugumisheho gutya, nurangiza uhita ubona hano handitse paste, ariko wakopiye. Ya ntuza nashyize muri description, ya prompt yacu nashyize muri description, ya yindi niyo igufasha kuba wakora ifoto nk'ingiyi tugiye gukora. Nayo uziyipastingemo gutya. Dore ngiyi ukuntu ihita yanditse, urebe neza ko ariyo wakopiye. Reba ukuntu ihita yanditse, iri mu rurimi rw'Icyongereza. Nurangiza uhita ukanda hano umaze kuyikopiyamo. Sorry gato, uratuza hano, uratuza, dore ngiyi, uhita ukora hano. Mu gihe wamaze kuyandika, uratuza ukande kuri kano kantu. Nugakandaho, urategereza gatoya ifoto yacu yiloadinge, kugira ngo gutya baba barimo barayigukorera kugira ngo ihite iza gutya. Irimo iriloadinga, barimo barayikora, barimo barayitunganya. Urategereza nk'iminota mike, ntabwo byarenza amasegonda 30 cyangwa 40, ntabwo bifata igihe kirekire. Dore ngiyi ifoto yacu igiye gusohoka, barimo bararangiza kuyikora. Ni gutyo, ntabwo ari ibintu bigoye. We gusa nkurikirana, tuzajya tuguma twiga ibintu byinshi cyane, twigane ibintu byinshi cyane, ni byinshi nzajya nkwereka. We gusa kora subscribe ndetse unakore like kugira ngo ujye ubasha kubona ibindi bintu. Dore ngiyi ifoto yacu ngiyi badukoreye, urabona ukuntu imeze, urabona neza neza irasa nk'iyi ngiyi yari iri hejuru. Urabona ni umuntu usa neza wambaye kositime, ntabwo ari ibintu bya danger. Nawe iyi foto ni gutya bayikora. None iyo ushaka kuyidownloadinga, ukandaho, warangiza ugahita uza hano ahangaha hano, ugahita ukora download hano, bikaba birarangiye. Sawa, wakoze kunkurikirana, wakoze cyane, ndagushimiye.